Inkomoko y'umugani siwe kamara. Siwe kamara ni umugani baciye wabonye umuntu wanze gukora iby'abandi bashobora, nibwo bagira bati siwe kamara, mbese bati ni mu mwihorere abandi bazabikora. Uyu mugani wakomotse ku mugaragu wa Muvunyi wa Karema witwaga Kamara mu ipfa ry'ibisomizi bya Ruganzu asaga mu mwaka w'1500. Kamara uwo yabaye ku ngoma ya Ruganzu Ndori yari umugaragu wa Muvunyi wa Karema. Uyu Karema ni wakaremajwe n'ibyuma mujya mwumva wari intwari mu bisumizi. Kamara rero yabyirukanye nabyo ibitero Ruganzu byose yateje, nawe yabitabaye mu yari intwari nk'abashebuje. Nukuru ku gitero cya nyuma cya Ruganzu cyo mu Musa wa Rubengera ari nacyo yaguyemo yishwe na biti bibisi. Umurambo w'ibisumizi byarawuhetse, bakagenda babwira rubanda ko Ruganzu arwaye, ntibabwire ko yatanze, bamujyaniwe ku mwugariro ikigeme ku Gikongoro. Bamutungukanye ku munyanzoga we Rusenge, nawe bamubwira ko Ruganzu arwaye, Rusenge abaha inzoga baranywa. Bamaze gusinda havamo umwe mu bisumizi abwira Rusenge ko Ruganzu yatanze. Rusenge yumvise ko shebuja yapfuye yaguye mu kantu biramubabaza cyane, aca munsi y'urugo hakaba igiti cy'umuvumu akimanika amarapfa. Ibisumizi byakomeje kumutegereza biramubura, bamwe bararyama abandi basigara barariye umugogo wa Ruganzu. Mu gitondo babona Rusenge aho yimanitse. Bahereye ko baremerwa umugogo wa Ruganzu bawujyana Rutare barawutabaza. Bamaze kuwutabaza bashyira nzira bataha ku Ruyenzi. Mu gitondo batashye mu ruhango rwa Mutakara na Nyamagana, bukeye bahava ku gasusuruko, ubwo bajya kwa Ruganzu Ruhashya na Mara mu Busanza. Bageze mu Butansiga bwa Kigoma na Muyange, bahura n'ingemu kwa Ruganzu bamugemuriye, baricara baranywa. Bamaze gusinda havamo umwe ati kandi basha, burya Rusenge aturusha ubugabo. Abandi bati kubera iki? Ati kuko twabyirukanye na Ruganzu tukiri bato, akaduhaka akaduha inka n'imisozi tugakira, none uwo yahaye inzoga akaba ariwe wamwiyahuriye tugasigara. Ubwo bose batera hejuru bati koko Rusenge aturusha ubugabo. Nuko bamaze kubyiyinjizamo bajya inama y'uko babigenza, bati nimwicemo amatsinda abiri, rimwe rihagarariye hakurya hari ikigoma, irindi rigume hano mu yanjye, maze tujye duhurira muri iki gikombe turwane twicane dushire. Inama barayinogeje, banywa za nzoga huti huti zimaze gushira, barambara bararwana, bageze hagati bagahagarara, itsinda rimaze gushogosha rikivanga n'irisigayemo benshi, bakongera bakitoranya, bakarwana bityo bityo ku ndunduro. Abarimo Muvunyi na Kamara bamara bo bari babangikanye, hasigara icyo gice barimo. Nabwo barongeye bicamo ibindi bice bibiri, nanone kirimo Muvunyi na Kamara kimara ikindi, bongera kwicamo kabiri, birongera biba kwa kundi, noneho hasigara Muvunyi na Kamara bombi basa. Muvunyi yabwiye Kamara atubungiye kwiyahura maze unsonge, nurangiza utahuje kutubika ubwo ari yahura. Kamara abonye shebuja yiyahuye amaze kumusonga, yanga kugenda asize imirambo yabashebuja iraho, asanga bwaba ari ububwa. Yahise akoranya imirambo yose ayihamba mu myobo y'inyaga yari aho, maze amaze kuyihamba nawe ariyahura, amaze gusaba umwe mu batwa b'insigarizi kumusonga. Uwo mutwa nawe amaze gusonga Kamara yariyahuye, ibisumizi bishira bityo, Ruganzu abikwa n'indorerezi zaje zigemuye. Kuva ubwo rero uwo murimo w'ubutwari Kamara yakoze wamubyariye ishimwe rya mamara mu Rwanda. Babona umuntu wangiriye gukora ikintu bati nakireke siwe Kamara, ubwo bafatiye kuri Kamara umugaragu wa Muvunyi wahambye ibisumizi akabimarira mu myobo y'inyaga nawe akiyahura. Ukeneye ko hari undi mugani tuganira ku nkomoko yawo cyangwa n'igingo ukeneye ko twaganiraho, waduha igitekerezo muri comment.